Umugisha Imana itanga harimo kukurinda, harimo kukumurikishiriza mu maso hayo, harimo kukureba neza, noneho hajemo ngo kukugirira neza. Namara kukugirira neza, ngo ahita aguha amahoro. Imana ishimwe, Imana iguha amahoro. Ikaze wowe wakoze subscribe kuri Mukakarangwa TV, nawe utarayikora nizere ko uraza kuyikora kugira ngo ubashe gukurikira ijambo ry'Imana tubagezaho. Uyu munsi rero turi kumwe na Evangeliste, agiye kutugezaho ijambo ry'Imana yaduteguriye. Murabizi ko abagezaho ijambo ry'Imana ribafasha mu mitima yanyu. Reka rero mumfashe tumwakire aritugezeho, murakoze cyane. Haleluya. Amen. Imana ishimwe kandi Imana ihabwe icyubahiro. Tunejejwe n'Imana mu mitima yacu, kongeye kuduhuza, kongeye kutugirira icyizere, tukabasha kongera kuganira, tukabasha kongera kuvugana ibyururutse imitima. Imana yacu nishimwe. Amen. Tugiye gutangira dusenga Imana. Turagushimiye Yesu, uri inshuti nziza. Uwiteka, tubanye nawe igihe kirekire, ntabwo twigeze tukubura ngo umunsi urangire bwire buke. Wabanye natwe buri munota na buri saha. Umugisha wagiye ubana natwe, none turacyasaba n'uwundi. Wakomeje kutwereka mu maso hawe, dusabye ko wakomeza kutwereka mu maso hawe. Haleluya. Amen. Turakwinginze kugira ngo tugire abahesha b'umugisha kandi uduhe umugisha, kuko wabibwiye umugaragu wawe Aburahamu, natwe turi imbere y'amaso yawe. Fasha umuntu wese udukurikiye, kandi ijambo tugiye kuganiraho ni ijambo rivuga guhabwa umugisha. Twemerere rero duhe umugisha, kandi n'abantu bose badukurikiye ukeneye umugisha uwumuhe, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen. Amen. Turi bene umugisha twarawuhawe, turi bene umugisha twarawugabye, turi bene umugisha twarawuhawe, turi bene umugisha twarawugabye. Baramagiye kubavuma, harabitegera cyane, ati navuma nde Imana itavumye, narakarira nde uwitarakariye, he icyama nkaba nkabo kuko ari abanyamugisha. Baramagiye kubavuma, harabitegera cyane, ati navuma nde Uwimana itavumye, narakarira nde uwitarakariye, he icyama nkaba nkabo kuko ari abanyamugisha. Turebere umugisha aho dutuye, turi bene umugisha aho tugenda, turi bene umugisha twarawugabye, turi bene umugisha aho dutuye, turi bene umugisha aho tugenda, turi bene umugisha twarawugabye, turi bene umugisha twarawugabiwe, turi bene umugisha twarawugabiwe. Amen. Amen. Imana ihabwe icyubahiro. Tugiye kuganira ku ijambo mfite intego iravuga ngo gusaba umugisha bigenda gute? Gusaba umugisha bica mu yihe nzira? Gusaba umugisha tuwubona gute? Gusaba umugisha twawubona twavuze ayahe magambo? Kugira ngo Imana iguhe umugisha harakorwa iki? Kugira ngo Imana iguhe umugisha harabanza iki? Kugira ngo Imana iguhe umugisha hari icyatumye Imana iguha umugisha. Haleluya. Amen. Kuko kera uwo bawusabiraga Abisiraheli, ariko uyu mwanya ntabwo bakiri Abisiraheli gusa, ahubwo ni twebwe. Haleluya. Amen. Ngo Balamu ubwo yaragiye ngo kuvuma ari kumwe na Baraki, ngo baragiye ngo baragenda. Haleluya. Ariko ngo bagiye kuvuma ubwoko bw'Imana, basanga ubwo bwoko ntabwo buvumika, basanga ni ubwoko nyamugisha. Haleluya. Amen. Iyo uri umunyamugisha, hari ibintu biza bikakugeraho ariko ntibikugumane, ukabyivanamo kuko uri umunyamugisha. Hari ibintu biza bigasuma ariko ntibigutembane ngo bikujyane, kubera yuko bisanga uri umunyamugisha. Ngo yarabitegereje, arareba, agasanga ngo ni ubwoko butahumika, kandi ngo wabonaga ari ubwoko buryamyemo ngo intare y'ingore. Ngo aratinya, aravuga ngo ntabwo bavumika. Haleluya. Ni Amen. umunyamugisha, ntabwo uvumika. Imana iguhe umugisha, ikurebe neza. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga mu Kubara ibice 6. Turasoma kuva ku murongo wa 22. Haravuze ngo umugisha abatambyi basabiraga Abisiraheli. Uwiteka abwira Mose ati: "Bwira Aroni n'abana be uti: Uko abe ari ko mujya muhesha Abisiraheli umugisha muti: Uwiteka aguhe umugisha akurinde, Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza, Uwiteka akurebe neza aguhe amahoro. Uko abe ari ko bashyirisha izina ryanjye ku Bisiraheli, nanjye nzabaha umugisha. Amen." Amen. Uwiteka abwira Mose ngo: "Bwira Aroni n'abana bati: Uko abe ari ko mujya muhesha Abisiraheli umugisha muti." Dufite ubutware bwo guhesha abandi bantu umugisha. Dufite ubutware bwo kwihesha natwe umugisha. Ariko iyo ufite umugisha, uba ufite protection y'ikintu cyose mu buzima bwawe. Nubwo wabona nta nzira ihari, uri umunyamugisha, umenye ahantu bivuye. Haleluya. Amen. Uwiteka arababwira ngo bajye bavuga batya: "Uwiteka aguhe umugisha akurinde." Haleluya. Amen. Imana niguha umugisha. Ikintu cya mbere Imana yavuze tuzajya dusabira mu mugisha ni ukurindwa n'Uwiteka. Uwiteka aguhe umugisha agire gute? Akurinde. Uwiteka akumurikishirize mu maso he akugirire neza. Mu by'ukuri iri jambo rivuga ngo nusaba umugisha ujye usaba aya magambo, ni nk'amagambo atatu cyangwa ane. Ngo icya kabiri mujye muvuga ngo Uwiteka abamurikishirize mu maso ye, narangiza abarebe neza. Uyu mwanya ndabwira umuntu wese udukurikiye ku mugabane runaka cyangwa mu gihugu runaka arimo ngo ijambo ryo guhesha umugisha ribarukiye hagati muri twe. Nta kuri tuzajya dusaba umugisha imbere y'Imana, ni uguhesha umugisha n'abawukeneye, ni ukuvuga ngo Imana ibarinde, Imana ikumurikishirize mu maso hayo ikurebe neza. Uyu mwanya ndagira ngo wowe nanjye twinginge Imana iduhe umugisha, itwereke mu maso y'Imana. Haleluya. Ibintu Amen. birahinduka kuko wahuye no mu maso y'Imana. Nubona mu maso y'Imana, ibintu birahinduka. Haleluya. Amen. Imana ikumurikishirize mu maso hayo, Imana ikurebe neza. Iyo umuntu akurebye neza, ubasha kwishima ugaseka. Iyo akurebye nabi, uramuhunga. Ngaho rero noneho Imana nikwereka mu maso hayo ikakureba neza, hari umusozi utari buve imbere ya Imana yakurebye neza. Imana nikureba neza, hari igikombe kiri buhagume. Imana nikureba neza, ntiraca inzira mu kidaturwa kuko yaguhaye umugisha. Hanyuma rero ngo nidusaba umugisha, tujye tuvuga ngo Imana tumurikishirize mu maso hayo kandi turebe neza. Icyari kikavuga ngo Uwiteka akurebe neza aguhe amahoro. Ijambo ryo kukureba neza rigarutse bwa kabiri. Hejuru baravuga ngo akugirire neza, ibiba bigukureho akugirire neza. Hepfo hakavuga ngo akurebe neza, akugirire neza, akurebe neza. Amen. Haleluya. Amen. Umugisha. Umugisha Imana itanga harimo kukurinda, harimo kukumurikishiriza mu maso hayo, harimo kukureba neza, noneho hajemo ngo kukugirira neza. Namara kukugirira neza, ngahita aguha amahoro. Imana ishimwe, Imana iguha amahoro. Nanjye Imana impa amahoro uyu mwanya, nawe Imana iguha amahoro. Haleluya! Amen. Imana iguha amahoro mu izina rya Yesu Kirisito. Maze Uwiteka ngo aravuga ngo uko bariko bashyirisha izina ryanjye ku Bisiraheli, uyu mwanya aba ariko izina ry'iteka rishyirishwa kuri wowe, nanjye nzabaha umugisha. Amen. Iyi Mana iravuga ngo mukimara gusaba gutyo, mukimara gufata izina ryanjye mukarizamura, mukarishyira hejuru biturutse kuri mwe, mukanyegera, mukabana nanjye, mukaba hafi yanjye, haleluya, nanjye nzabagirira neza, nzabareba neza, mbagirire neza, mbaha amahoro hejuru, nzabarinda hepfo, ngo nanjye nzabyumva mbahe umugisha. Nta muntu uzaguha umugisha, Imana yonyine niyo itanga umugisha. Kandi biratubwira ngo ni nayo igira ikintu irema, yamara kukirema ikagikomeza. Amen. Imana rero ngo uzabyumva itanga umugisha. Ndagira ngo uherereye hose ubwire Imana iguhe umugisha, uyisabe ibi bintu ikubwiye dusomye, uyibwire ikurinde, uyibwire abatambyi bakwaturiye, cyangwa nawe uyisabire ikurinde, ikwereke mu maso hayo, ikurebe neza, hepfo ikugirire neza, ahandi iguhe amahoro, hanyuma iguhe n'umugisha. Umuntu wese amenye yuko uri umunyamugisha. Iyo uri umunyamugisha ntabwo byihishe. Haleluya! Amen. Iyo wahuye n'umugisha, hari ibintu bigaragaza ko ufite umugisha. Imana ihabwe icyubahiro kandi Imana ishyirwe hejuru kubw'iri jambo. Reka dusenge Imana dusoze, ufashwe n'iri jambo rivuga ngo Imana iguhe umugisha. Amen. Amen. Data, mu izina rya Yesu, wabwiye ba Mose na Aroni, babwira ngo hari icyo bagomba gukora cyo gusaba umugisha ku bwoko bwawe, nawe ukawubaha. Ntabwo bavuze umugisha gusa, bagusabyemo kubarinda, bagusabamo yuko ugomba gutanga umugisha ubumbiyemo yuko wabarebesha mu maso yawe heza. Hepfo baremera barakubwira ngo kandi nurangiza ubagirire neza, ahandi akavuga ngo ubarebe neza, ahandi akavuga ngo ubahe amahoro. Uyu mugisha turawugusabye kugira ngo uturinde, utwereke mu maso hawe. Nuhagera imisozi irava, nuhagera ibitakuvuga biraceceka, nuhagera abarwayi badukurikiye barakira, abanyabibazo barakubona, abanyamadeni barakubona, abagenda mu mbago barakubona. Haba Data, umugisha utanga ngo hazamo no kugira neza, mbese ngo hakazamo n'amahoro. Tugusabye amahoro, Papa. Hereza amahoro umuntu wese turi kumwe natwe, utatwibagiye turi kukuvuga. Mahoro yawe yo kuri twe kandi umugisha wawe kuri twebwe. Shyirwa hejuru kano kanya, amamara nk'Imana, mu izina rya Yesu wabambwe rimwe gusa. Amen, amen. Amen.